mwisi dufite ibiduca intege. Satani agenda kwereka ibihanga byabo yiciye mu nzira, akakubwira ko utabishoboye. Uzamubwire ngo iyo nakurikiye ni ishoboye, nubundi nje sishoboye kuri Imana ishoboye. Satani nakubwira ngo urabona utagiye kumwara, uzamubwire ngo nubundi navutse utabigize mu ruhari. Nakubwira ngo ikigali ntuzahashoboza, uzamubwire ngo no mu cyaro nta simiye yawe nariye, nta pura yawe nabonye. Hoshe. Nakubwira ngo dore ufite umwambaro umwe, uzamubwire ngo navuye mu nda ya mama, nambaye ubusa, zasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Ko niko Yobu yasubije inshuti ze, baramubwiye bati Yobu urarangiye, abana bashize, umugore akuvuyeho, ubwo suri kubona ubuzima butarangiye. Arabwira ngo hoya hoya haracari ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwa kirongera, imbaraga tazageraga ku muryango iyo cyatemwe iyo datole size kitaranduwe, ariko gipfa kuba kitaranduwe, gipfa kuba cyatemwe gusa. Imana igumugisha n'Imana yari yarabimbwiye, imbaraga zikabwitiruwe n'umutura, gipfa kuba kitaranduwe. ikabisimbukiye mu myenda kabone nubwo abantu bagikandagiraho bagiye gufungara, icyaremwe cyose gihindura inkoni, ntabwo bituma kidashira. Ijambo rikomeye wowe waje muri iki giterane. Zaburi nshya. Yesu ashimwe. Haleluya, haleluya, haleluya. ukuntu nahagarara kuko n'inyuma hari abantu, ndanezerewe, sinzi ukuntu ndabigenza ariko ndiyaranje, ngatambuka. Ndanezerewe kuboneka muri ubu buzima, iteraniro ry'abera. Shimye Imana yandinze mu rugendo, mwebwe mwese byari byoroshe, mwemeye ariko Imana icinzira ndatambuka, hanyuma mboneka muri iri teraniro. Imana ishimwe. Shimiye Imana yararitse mwebwe mwese, ariko ndashimira umushumba buri wese Imana yamuraritse, kuko nta wundi muntu wabigiramo uruhare Imana itabigizemo uruhari. Twese rero yaturarikiye kugira ngo ituganirize, itugaburire ibyo kurya byayo mu ijambo ryayo. Imana ishimwe. Hanyuma abantu bambonyeho bwa mbere, ndagira ngo mbibwire amazina. Hari ikintu kinezeza, nitwa Nyirapasika Vestine, ndi umubyeyi ufite umugabo n'abana bane. Hanyuma nsengera muri ADPR Paruwase ya Rega, itorero rya Kora, ururembo rwa Rubavu. Hanyuma rero mfite urugo i Musanze, kuko niho maze igihe ntuye, ariko uyu munsi ndi kubarizwa mu mujyi wa Kigali. Ku izina ry'umwana rero nitwa Mama Baraka, abantu benshi banzi ku mbuga nkoranyambaga, arenge wa mugore watekeye Imana ubugari. Hanyuma nk'uko umushumba bivuze, aha ntabwo ari ubwa mbere, ariko kandi si n'ubwa nyuma. Ndanezerewe kuboneka muri aka karere, nahamagariwe gukorera Imana kabiri, nateraniye kuri ADPR, none ngize amahirwe ndogeje muri Anglikani. Nababwiye ko nsengera muri ADPR, ariko ibyo si ntabwo yigeze tubaza imyaka, kuko Yesu yanyemeye. Natangiye gukorera Imana ndi muto, mfite imyaka 9. Imana ikomeza kubana nanjye, yigeze tubaza akarere gukorera Imana. Amen. Ndafite intasho z'ahantu henshi hatandukanye. Ejo nari haleluya, twagiranye ibihe byiza, bampaye intasho ndetse n'abandi benshi twagiye duhura. Hanyuma nababwiye ko mfite umugabo, nawe azi ko naje hano kubw'umwihariko hariko umutware yambwiye ngo mbasuhuze, munyemerere mwakirize intasho. Amande zosura ari Imana, pande zosura ko ndamuvuga, ndababwira aho gake nsagaruka. Pande zosura rero ndavuga aho gake ubana n'abavuga Kigali, ukabana n'abantu bavuye mu ntara. pande zosura Amasharihina niba mutananiwe,
mureke dusome ijambo ry'Imana. ni Imana ibana n'abazungu ikabana n'abazunguzayi. Turayisanga mu rwandiko rw'Abaheburayo. ni Imana ibana n'abazungu ariko kandi ibana n'abazunguza. umurongo wa 14 ibana n'abafite abana benshi ariko kandi ibana n'umuntu utari wabyara. turi kugenderaho kuri uyu munsi. hanyuma dusome mu gitabo mu rwandiko rw'Abaheburayo ibice 12 umurongo wa 14 aravuze ngo mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kweza kuko utejejwe atazareba umwami Imana. Reka twongere dusubire maze Yohana nawe aherutse kwandika ijambo riryoshye mugire umwete wo kubana n'abantu bose amahoro n'uwo kwezwa kuko utejejwe atazareba umwami Imana. ariko Kristo niyerekanwa tuzaza muri iki giterane twari turi kubasangiza kuri iyi nsanganyamatsiko ivuga ngo nimugire umwete w'Imana wo kwezwa umwana bafite kuko umuntu wese utejejwe atazareba aba yanditswe mu gitabo cy'irangamimerere. kandi abayikunda nabo bakwiye kubabera kandi nayo irashaka ko abayikurikira bababera. hanyuma wagize umugisha uri mwiki giterane Imana yagutumiye iri jambo rije ugihumeka iri jambo rije ugifite amatwi amaso yawe ni mazima watambutse biremera uri kureba biremera uri kubona ko ari abantu Imana kuyi Kigali n'ahandi hose hatandukanye. hanyuma rero itangazo rivugira nawe uri kumva gira umwete wo kweza Mana ishimwe kuko umuntu wese utejejwe uko yaba ariko kwese yaba afite imyenda myinshi yaba yarize amashuri menshi ibyo ntabwo bihagije. igikuru ngo kuba wejejwe kuko umuntu utejejwe uko yaba ariko kose ntabwo azareba mu maso y'Imana. umuntu wese wateranye bifurije kweza umubare w'ibanga yahaye Dawidi kubaho Sawuli atarapfa. umumbwire ngo insanganyamatsiko umubare w'ibanga umenye ibyabaye kuba kera mbese gahunda ni natwe bitugeze hinga ibirayi cyane ariko hinga ibigori byinshi yewe iyo ntacyo bitwaye ubaka ariko itaye kuri sotera wowe ugihumeka wowe Imana hatije umwuka wowe uri kwinyeganyeza ukumva biremeye wowe wararitswe n'Imana. umva uko itangazo rivuga iyo bwiye Aburahamu ngo nzaguhindura ubwoko ntitaye kuri papa wawe Tera. iyo niri kuvugana nawe ititaye aho uvuka. nashaka afite santimetero 80 iyo bwije ntabwo azareba umwami Imana. umuntu wese wateranye mwifurije kweza kugira ngo tuzarebe umwami Imana. muri Yohana aherutse kwandika ngo bakundwa turi abana b'Imana. Esteri we nzaguhindurira amazina. aravuga ngo ubundi Esteri kera yitwaga Hadasa tuzasa nawe twifurije kweza kuko hirya y'ubu buzima turimo hari ubundi buzima byakomokaga ku giti cyitwa umuhadasi. hirya y'ubu buzima barokorewe hirya y'izi ntambara turwana buri munsi hirya y'aya magambo batuvuga buri munsi hirya y'ubu buzima turimo hari iki giti ngo cyagiraga umuzi muremure wamanukaga ukarenga ubutaka ukadaha amazi yo hasi. iki giti ngo ntabwo kigera gitinya ibihe igihe cyose izuba ryaravaga ibindi biti bikuma ariko cyo kuko gifite aho kivoma. turasanga mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo kubera ko gifite aho kivoma ngo ntabwo cyakangwaga n'ibihe. uko niko umukristo wahamagawe n'Imana adakangwa n'ibihe. twe dufite aho tuvoma badutega iminsi bagasanga twavomye bakaba bati none
bikazarangira uyu mwaka baramutenga bagasanga twaravomye. banza wezwe ibindi Teshilese Toprize. Bakavuga ngo azapfata byaye tukaja gusenga tuvoma tukabyara. Hallelujah. Bati byararangiye tukadaha. Haleluya. Bagatungurwa no kutubona duhora dutoshe. Ibiciro bikazamuka tugatoha. Tambara zikaza tugakomeza amagambo yanjye akaguma muri mwe. Bakavuga ngo baduhaye amezi turi i Kigali bagatungurwa no kuba twahabonye gakondo. Reka twongere dusubiremo. Nimuguma none uyu munsi wo mfite n'imodoka. Amagambo yanjye akaguma muri mwe. Musabe icyo mushaka cyose. Irasa n'iyi myenda nambaye. Nakire neza. Tubigira ibyundi ahubwo ubigira ibyawe. Imana yakuraritse ifite ibyo kurya bikwiranye n'inzara umaranye igihe. Uzi ko abantu batanyumvise? Noneho rero Imana yakuraritse ndashimira Imana ifite ibyo kurya bikwiranye n'inzara umaranye. Iby'Imana yakubwiye hari umuntu izabinyuza. Bazaniye iri jambo ryongera kwisanganya amatsiko y'uyu munsi uvuze ngo nimugire umwete wo kweza. Hanyuma nanjye bazaniye ijambo Imana imbwiye rivuze ngo tugume mu murage. Uwo muri kumwe Imana ishobora kuguha w'amasezerano. Tugume yemwe uwo muri kumwe mu nkore mu kiganza mumbwire ngo gahunda ni ukuguma mu murage. Ati mfite igiterane nshaka kubwiriza i Musanze. Ongera umubwire ngo gahunda ni ukuguma mu murage. Wambabarira ukazaza. Ndashimira Yesu. Ibaze mvuga ngo sinda. Inama mu ijuru iherutse guterana. Icyari ku murongo w'ibyigwa ni ugucungura umuntu. Ko ari mwebwe mwatuye Musanze ukanyingingira sheri wawe. Hanyuma iyi nama yari iremeshejwe n'Imana Data. Hanyuma rero iyi nama Yohana ngo yari ayirimo mu buryo bw'umwuka. Yari ari mu isi ariko ari no mu nama mu ijuru. Abona Imana itangije inama. Aho gusaza ndi kuba muto. Mu kiganza cy'Imana ngo hari harimo igitabo cyanditse imbere n'inyuma kandi gifashishijwe ubushishi. Hanyuma icyari ku murongo w'ibyigwa ni ugucungura umuntu. Mu yandi magambo Imana yari ishyize umuntu ku isoko. Urumva? Hanyuma rero habura umuntu n'umwe wacungura umuntu. Mu bamarayika habura n'umwe. Mu bizima habura n'umwe. Mu bakuru 24 habura n'umwe. Yohana ngo yari ari mwiyerekwa. Twasebeye i Musanze aho batuzi. I Musanze aho nakoreye Imana ngenda n'amaguru. I Musanze aho natega gutugare twijana. I Musanze iyo ufite umwuka wera umenya ibizaba kandi bitaraba. Zikaba abantu batanyumviseho. Iyo ufite umwuka wera umenya ibizaba kandi bitaraba. Ngiye kukubwira ngo iby'Imana ifite umwuka wera umenya ibizaba kandi bitari ibyitari yaguha irabigutwaje. Bifurije kuzura umwuka wera. Yohana ngo ari mwiyerekwa abona habuze n'umwe. Kutari gukora perime. Yohana ararira. Ibyo bavuga koko
igihe ari kurira ko tubonye imodoka igutunguye babona Yesu aratambutse abamarayika bagize ubwoba ibizima byagize ubwoba Yesu aratambuka Yesu aratambuka atera intambwe ya mbere atera intambwe ya kabiri atera iya gatatu ngo afate iki gitabo Mana ishimwe mukomere Yesu amashyi subiza amaso inyuma Hallelujah. aragifata arakibumbura igihe amaze kukibumbura ngo Yohana yumva ijwi Imana ishimwe rimubwira ngo Yohana we kongera kurira intara yo mu muryango wa Yuda igishitsi cyo mu muryango wa Dawidi aranesheje ako kanya abantu tuba tubonye ijambo kubwira abantu ndi abatananiwe mwakomera Yesu amashyi shaka gukorera Imana kayimara umubabaro abahanuzi b'ibinyoma ubwo se nawe iyo yanga tuba turi iyi Mana ntabwo igira inzika warahaguruka Mana ntabwo igira inzika barokore utegereze ibyo yavuganye nawe izabikora wowe komeza uhagarare aho mwavuganiye buriya Imana ihagarara ku ngo Yohana ntiwongere kurira intare yo mu muryango wa Yuda ijambo yavuze irindi bihe nta misozi ihagarara imbere y'ijambo Imana yavuze icyambere Yesu yakoze ngo yasize ubwiza Imana ishimwe yiyambuye ubwiza niba hari ikintu abantu bakunda n'ubwiza nta muhanga mu kuyobya wayobya iby'Imana yavuze Imana yacu irashoboye n'umuntu ukamubwira uti wambaye neza oya utananiwe wese ayikomera amashyi nubwo ntafite amafaranga ariko ndashaka igiceri niba hari ikintu turi guhinga mu butaka bwera ariko Yesu ubutaka turimo burera arabusiga icya kabiri nkundira Yesu ndashimira Imana taturebera muri kavukire ndashimira Imana itareba aho twavutse ahubwo igaha agaciro icyo tuzaba abwira Imana ngo ndagiye amen umva Yesu ukuntu ari umuhanga reka dusome ijambo ry'Imana akora ikintu cyitwa guca bugufi kumbuye anyura mu mugore rwose mu mukobwa witwaga Mariya aca bugufi anyura kwa Mariya Mariya nawe yibereye ahantu agiye kumva yumva ijwi riramubwiye Mariya we akebutse abona ni marayika ati Mariya ati karame ugiye gutwita Mariya ati kwa Jina na Yesu wakwereka nta mugabo mfite cokora mfite fiyanse inzobo marayika tumva amakuru nkuzaniye aturutse mu ijuru Mariya tubwara amakuru aturutse mu ijuru reka ntega amatwi hanyuma nyuma yo gusimbuka izo nzobo mbonye marayika aguhereje kado iremereye Imana irambwira ngo hirya yo gusimbuka izo nzobo cyane ko ari Imana izi gusimbukije abari bazicukuye bo bari barekereje nyuma yo kuzisimbuka wakiriwe n'amaboko aremereye ku rutaka n'urugamba uricecekera amakuru akarwara naringize ngo mwiri teraniro marayika kumpera amakuru abari hariya haruguru naringize ngo marayika bampera amakuru atumubyara baravuze kukubwira ko ibyo yavuganye nawe yanditse agaciro barakwambuye agaciro amakuru atuma utungura abantu amakuru atuma bakubona bagatangazwa n'ubuzima winjiyemo kuko batari bazi ko uzabwinjiramo abantu bagiye gutungurwa niba hari umuntu ukomeye akomejwe n'Imana hari abakomezwa n'imiryango yarangira ariko ukomejwe n'Imana Imana yibutse ukuntu wanyagiwe wakubiswe wahuye n'ibikurusha n'ibikuvuna Imana uzamwita Yesu kuko ariwe uzacungura abari mu isi Mariya ati ibyo bingirirwaho ndazakiriye umuntu akaja kurara muri hoteli atagiye gukora ibyaha Mariya baratwitarega
Imana atwite umuntu akurira indege abantu baratangira bati ko Mariya ari gucira hamwe ni wabasuye kandi bati nari ko ngiye mu Mariya butumwa atangiye bw'akazi gutukura ka papa wo mu ijoro batangira guhura haleluya haleluya ubwo bari karyama kubitekereza nkanuka Mariya afite amakuru kandi amakuru yavuye ku ivuga bikaba yategeka bigakomera banura ku butoni batangira kumuvuga ariko mana yatambuka bati dore Mariya atangiye kugenda nabi manza atwite bandi bati ko Mariya twari tuzi ko ari Imana yo muri nguma bandi bati ko Mariya ari we twari tuzi igafata icomoro kiruta igikomere wakomeretse ikakomora ntabwo nari nzi ko naryama ngo nsinzire sinzi ko narara mu nzu itari kuva sinari nzi ko naryama Yozefu ngo zimugeraho yigira inama yo kubenga Mariya rwihishwe yigira iki Imana yo kubenga Mariya rwihishwe ariko ndashimira Imana data wa twese yatanze Yesu Imana izakugirira neza mureke mbabwira akantu karyoshye ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni umwana wa kabiri mubyara bambaze ubuzima bwose Kristo arimo aburinda gukorwa n'isoni igihe Yozefu ngo yigira inama yo kumubenga rwihishwe arambwira ngo toroka ibitaro aryamye ari nijoro ndatoroka ngifite igisebe marayika w'umwami Imana niko Bibiliya ivuga aboneka Yozefu mu nzozi mureke mbabwire Imana iranyomora bakaja bakoresha ubuki n'isukari Imana igira reba unyira Pasika uwo byagenze gutyo yutuye Kigali izina rye niryo ryazamutse ngo ni mu gihe cyane ntabwo ari ngiriho ni Kristo uri muri kumwe ntabwo waseba muri kumwe ariyaranje akagutebezura tuvuka ku mugore muto mu rugo kwa papa agiraga abagore benshi mama niwe mugore muto ntabwo iwacu hakagombye kuvubwa ariko ndashimira Imana yanyuranyije amaboko ahari ubwami bwa Satani uyu munsi yicaye ubwami bw'Imana iyo ngeze ahantu nkabona abakomeye ryakera navuga Kristo we wanciye iki wanciye iki Yesu Mariya aramutwise mu nda kuri nyira Pasika hanyuma aragenda mu nzozi asanga Yozefu ati wamuzehewe Yozefu ati perezida ninde wakubwiye ko Mariya atwite inda y'indaro ntabwizigera yicuza Mariya inda twite ntabwo ari iy'indaro ni iy'umwuka wera ntabwo igisubizo kizigera agiye kuzabyara umwana muzamwita Yesu Imana itanga ibisubizo niwe uzacungura abari mu isi yose zakorera Imana nta kintu na kimwe cyatuma ntakorera Imana Imana imbabarira amagambo menshi nta kintu na kimwe Imana imbabarire kugendera ku mabwiriza naringize ngo ngubwire ngo niba ushaka kwirinda igisebo nakwifurije guhora wibuka Yesu iyo wibutsa amateka ntiwica amategeko niba ushaka gukomera jya nibuka njya kuvumba umuceri gasezera inshuro zirenze 10 kugira ngo bangarure bamwe byananiye abantu ariko uyu munsi tahana Yesu ni kurya umuceri ngo ndimwe Yozefu ntiyagira ubwo araza agrasme yumvira marayika w'umwami Imana abana na Mariya babyara Yesu irabigutwaje Yesu amaze kuvuka mu nzira byanyuzemo uwitwa Herode ngo yahagaritse umutima yewe ashaka n'uburyo ki yakwica Yesu ariko Yesu naje kubabwira ntiyicwa ahubwo atabara abagiye kwica ntabwo urupfu rwamukata ijambo yivugiye bibiraga ngo jambo yahozeho kandi uwo jambo yahoranye niba bivuze ngo Herode ntiyahiga Yesu ngo amushobore nawe ushaka gukira icumu rya Herode bana na Yesu icyagatatu ijambo yivugiye ntabwo urupfu rumutegeka turi kwihuta ntabwo binjira mu bintu uri Imana yo kwizerwa uri uzahoraho uri Imana yo kwizerwa uri
avukira mu Mana kiraro yacu twarakubonye yemera Mana guca bugufi yacu kugira ngo turonke hanyuma rero kubera ko yarajeje muri gahunda Mana yacu twarakubonye yatoranije Mana yacu intumwa 12 Yesu yagiraga intumwa 12 akagira n'abigishwa 70 akagira abandi bigishwa 5 bo mwibanga barimo Mariya Magdalene wa wundi Yesu yakijije bagiye kumwicisha amabuye harimo na Yosefu wa wundi watije Yesu imva hanyuma rero Yesu atoranya ababigishwa ndetse n'intumwa hanyuma Yesu atangira gukorana nabo umurimo w'ivugabutumwa bakagenda bakarara mu misozi bakagenda bakaja mu bibaya bakaja hirya no hino hanyuma abantu babona Yesu ari kumwe n'abigishwa bagatangira kuba batariko n'umugabo utumva uriya mugabo mugenda inyuma cyo bakuvugaho ntaco bizaba ndagira ngo mbabwire ko abantu bareba kubiboneka ariko Yesu twakurikiye afite Imana yakubwiye banyura muri karisa abantu batido banari inyuma ya wa mugabo wambaraga ikanzu banari inyuma ya wa mugabo wambaraga rugabiri ntabwo ahindura ngo yambare surprise ntabwo ahindura ngo yambare congo banari inyuma amagambo aba menshi ndagira ngo nkubwire ijambo rikomeye waje muri iki giterane iyo uri mu muhamagaro ubera ikibazo batarahamagawe kangasubiremo iyo uri mu muhamagaro ubera ikibazo batarahamagawe kabiri iyo uzi yuja abatahazi bibwira ko wayobye tera haleluya aha bigishwa banyuze abaturanyi batido reba nka Petero yasize ubwato reba nka Ndereye batangira kubavuga hanyuma rero mu bigishwa Yesu yari afite harimo umugabo witwa Petero nkunda uyu Petero yari akarishe mu yandi magambo Petero yavugiragaho umunsi umwe rero Petero ari kumwe na Yesu n'abandi bigishwa abaza Yesu ikibazo haramubwira atariko ye ko twasize byose tukagukurikira ubundi tuzahembwa hari umumotari wari ukwitambitse kagukoresha impanuka uyu mumotari yaratumwe na shitani kugira ngo amaguru yawe yangirike ariko Imana irambwiye ngo ayo maguru yabyiniye Imana rata Yesu ndashaka kukubaza ko twasize byose tukagukurikira tubwiza ukuri dukure mu rungabanga Imana irambwiye ngo ikoze tuzahembwa iki Yesu abasubiza ijambo riryoshe aramubwira ngo Petero we wari uri ku ntebe y'igisuzuguriro ngeze ahantu haryoshye Imana izi kureba mukiri mwisi igukuye kuri iyo ntebe y'igisuzuguriro ikwicaje ku ntebe y'icubahiro Imana irambwiye ngo igukuye ku gasozi k'umuruho iguteretse twagize dute ibiruta amato ibiruta amazu ibiruta nzabaha ibiruta unyemerere turambure Bibiliya kandi bibahe mbikubye inshuro ijana ikigeretse kuri buri wese ari kumuhereza urupapuro ari kumubwira ngo ngaho andika ibyo ushaka Petero ati Yesu we ako karamaza kabiri nibashake bamvuge ubwo nzabona ibiruta ibyo nasize ruhesha agaciro izindi mpapuro zose ntawe uzongera kunshi intege kuko nzabona ibiruta ibyo nasize Yesu we kandi ikinejeje ni uko uzabikuba inshuro 100 kandi ukazaduha n'ubugingo buhora Petero atabaduca intege ntibazongera kuziduca kuko dufite amakuru y'ingenzi ndagira ngo ngutangarize ko umuntu wese wibitseho amakuru ntabwo acikishwa intege n'ibitari amakuru baramuvuga akavuga ati ubwo umwami Yesu akunda bavuga ngo yaribesha akavuga ati kuko umwami Imana izantabara bavuga ngo yaruhira ubusa akavuga ati ndabizi neza ko tutibeshe Imana ishimwe Petero avuga ati Yesu amakuru mpayaranyemerera kugukurikira ntaco ndebyeho
niba nzabona ibiruta ibyo nasize ikindi nkazabona ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Petero ahita avuga ati banshi intege batansha intege. Uwo nkurikiye ndabizi afite ubuzima buruta ubwo nasize. Abaje muri iki giterane haleluya, Yesu naje kubabwira afite ubuzima buruta ubwo twasize. Yesu naje kubabwira aruta aho tuvuka, ahatesha agaciro agashigikira icyo tuzabacu. Mwamukomera amashyi niba mutananiwe. Hanyuma Petero abwira abandi bigishwa ati ni ukuri, menye ko uyu mugabo afite ibiboneka n'ibitaboneka. Menye ko uyu mugabo Yesu afite ibyonona akagira n'ibyeru. Ntabwo ndongera gucika intege ngo bituma bigishwa bakomera, abantu babavuga ba Petero bagatesha agaciro amagambo bavuzweho n'abantu, bagaha agaciro ijambo babwiwe na Yesu. Nta kindi kidukomeza nuko hari ijambo Yesu yatubwiye. Abantu baravuga twakwibuka icyo Yesu yavuze, tugaha agaciro icyo Yesu yavuze, tugashigikira ibyo, tugatesha agaciro ibyo abantu bavuze. Batabaye mu mazimisi mukakaye, ariko Imana buri wese imuhuje n'icyo akeneye. Tugatesha agaciro ibyo abantu bavuze. Yesu mumukomera amashyi. Indwara ziri gukira, bonye turi guhindurirwa ibyiciro. Yesu akomeza bakomeza gukorana urugendo rw'ivugabutumwa. Hanyuma rero ndashimira Yesu atandukanye n'abantu. Yesu ntiyagusanga uryo bagusigura. Iyo wabanye na Yesu agusigira ikintu kizatuma abantu bamenya ko mwamenye. Batitaye aho uvuka, batitaye iki. Muranyumvise? Ngo n'abantu baragwera atandukanye n'abantu, kuko umuntu abana akagukomeretsa, ariko Yesu amasezerano yawe ari gusohora. Abantu mwabana ibikomere bikiyongera, ariko Yesu yo muri kumwe azana ibyomoro biruta ibikomere wakomeretse. Muvuge ngo amen. Hanyuma Yesu rero amenya ko igihe cye cyo gusubira mu ijuru kigiye kugera. Amenya ko misiyo yamuzanye mu isi igihe kigiye kugera ikarangira, ariko yibuka ko hari abantu basize byose. Yibuka ko hari abantu bigomwe, ninde wari ugiye kunsomera bakamukurikira. Yibuka amajoro bararanye, yibuka imisozi bazamutse, yibuka amagambo yose babavuze. Ndagira ngo ngutangarize ko Yesu ntabwo agira inzika ariko arazirikana. Mbonye umuntu ariko ubwabwiza ngo ivemo, uzi ko mwarambiwe we kwinjira muri iyi nzu nshasha ya etaje. Ngo Yesu ntabwo agira inzika, noneho iyo etaje mbona hari nta nubwo arobanura ku butoni, ariko Yesu aratonesha. Bona hari akajaride keza, hariho na bya bindi Yesu abana bakiniraho. Abantu basize ibyabo bakamukurikira. Yibuka ko ba Petero barabaro turi kwicunda kuri ibyo. Ndagutangariza ko Yesu ndikwimuka vuba ntabwo mbizi imirimo yose wakoze. Numvijwe ry'Imana rimbwiye ngo intambwe zose utera Yesu arazandika. Niyo uyu munsi abantu bazajya baza kureberaho pura. Hanyuma Yesu abwira abigishwa ngo bigishwa, nimwe mwagumanye nanjye. Bonye aparitse ikimodoka cyiza, nimwebwe twazamukanye imisozi, nimwebwe twatandukanye Imana rimbwiye ngo mumbwirire ngo kirageze ngiye gusubira mu ijuru, kumuha nongere muhe, komeze muhe, kugeza ubwo nawe abaye umuterankunga w'abandi. Hazo nzizo kubaha umurage. Hanyuma Imana irambwira ngo kandi ibyo ntibizatuma agwa, ahubwo akomeje kunyuba hano mu bisuri. Ya magambo yose mwanyumvanye, twagiye mu butayu, twazamutse umusozi, ya magambo yose akaguma muri mwe. Imana ishimwe. Nimurangiza muzansaba icyo mushaka cyose muzagihabwa. Mu yandi magambo aba bahaye umurage, twifurije kuguma muri uyu murage. Haleluya. Twifurije kuguma mu murage. Icyo uzasaba uzagwa niho nzagwa. Ko mutari kunsubiza? Icyo muzasaba ni kimwe, ni bibiri, ni bitatu, ni bitanu,
icyo muzasaba 18 mu yandi magambo iby'abantu bakeneye bibitse mu murage nimuguma muri Amen. amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa mbifurije kuguma mu murage uyu murage uruta 8 umuntu yawukwambura ariko uyu murage utuma tubaho baravuze ko tutazabaho uyu murage ugutuza muri karitsiye baravuze ko utazahatura uyu murage ukugezaho abantu bavuze ko utazagera uyu murage ugukura ku iseta icyo muzasaba uyu murage mwinjirana muri gereza umurage ugaca amapingu tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo kumenya guhitamo neza uracafashwa uwo muri kumwe mungore mu kiganza mumbwire ngo gahunda ni ukuguma mu murage ikaze mu ijambo ry'Imana kandi ndimo mbona umurage utumubaho kandi abavuze ko utazabaho bagihari uyu murage ukunyuza mu byago ibyago bigahigamira ugatambuka uyu murage unyurana mu umuriro ukazima ugatambuka icyo muzasaba buri wese mwigishe Bibiliya kwifurije kuguma mu murage kwifurije kuguma mu murage shaka kuvugaho uyu murage uherutse kubana n'umugabo witwa Elimeleki Daniyeli baramugambaniye ariko bamugambanira abitse umurage abari mu murage haleluya abari mu murage haleluya uwo mwicaranye mu mbere ngo gahunda ni ukugumamo afite umwanya niyo mpamvu ari igitabo cy'amateka kandi ibivuga kutazabaho uyu mugabo witwa Elimeleki uyu murage urera kwihanganira inzara biramunanira uyu murage kandi Betelehemu arasobanura ngo ni muzimitsima aho yari gusebera Imana kwihanganira biramunanira uyu murage wigisha imfubyi aramubwira ngo nibasuke bagimo wabo bari bafite abana b'abahungu babiri uwitwa Maharoni n'uwitwa Kiriyoni hanyuma rero uyu murage ukubakira baravuze kutazubaka maze uyu murage ugukura ku iseta bari bazi kurahava uyu murage utuma wambara bari bazi kuzambara ubusa uyu murage utuma dukora ibyananiye abandi uyu murage utuma tubaho baravuze ko tutazabaho uyu murage ukwambika baravuze kuzambara ubusa umurage ntureba ku mashuri umurage urusha agaciro amashuri arapfa umurage yahunze inzara ahuriyeyo n'urupfu uwo muri kumwe mumbwire ngo gahunda ni uko maze gupfa abahungu be baricara babwira mama wabo bati baherutse kumugambanira ariko bamugambanira ari mw'uyu murage arongora uwitwa Rusi undi arongora uwitwa Orupa hanyuma nabo Daniyeli baramugambanira kubera kugirirwa neza n'Imana ndagira ngo nkubwire ko nta kindi giteye ubwoba yamaranye n'umugabo we yakizabaje umusaruro ariko ndashimira Imana ifata icyo tuzaba ikagihisha mu gihe gito tiyarangara avuga ngo muri iki gihe gito Daniyeli baramugambanira ariko yibereye mu murage akajya abaza umugabo ati bwira amateka y'iwacu Daniyeli agenda kurimba ati iwacu ni Betelehemu hateye inzara ariko nubwo hateye inzara hitwa mu nzu y'imitsima kavuga ati iwacu wasonze uyu munsi ariko ejo ukarya kuko ni mu nzu nubwo igiti cyatemwa kirongera kigahita bibika baramushorera ariko agenda ari mu murage maze rero twebwe turi n'ubwoko bwahawe bamugeze hafi y'urwobo ari hehe ari mu murage Orupa we igihe yabanye n'umugabo cyamupfiriye ubusa ntiyigeze amenya amateka agendera mu kigari bene nk'abo turabafite udashobora kumubaza iyaba umubwire ngo amenye yajya mbese yibere mu rungabangabo kandi n'ubundi Orupa birasobanura umusubiranye inama iterana ikitaraganije hanyuma rero uzasaba Rusi niwe nashatse kuvugaho cyane mu gihe gito yakibyaza umusaruro igihe cyawe ntuzemere ko kigutsira ubusa Imana ikuzanira igihe kugira ngo wige kandi uve mu rwobo asanga n'umurage wagezemo Imana ishimwe hanyuma bombi bitwa abapfakazi ariko Rusi cyamurushaga yari abitse amakuru afatika
intare ziti twari dukumbuye isi babona dusa n'abandi ariko twebwe dufite amakuru afatika kubera iki tuzi bizaba kandi bitaraba ndafashijwe twebwe tuzi bizaba kandi bitari bya uri mu murage niwe ugiye kuza hanyuma mwese mutegetswe gufata Naomi amasengesho ibyago bimubayeho naribajije ndavuga ni kubera iki Elimeleki yapfuye abahungu be bombi bagapfa Naomi ntapfe Naomi yarashanwe ntabwo yari yagiye intare ya mbere ati ko twari dushaka inyama marayika ati muceceke ubu butaka twirirwaho Imana izi ko ari ikigo cya Satani nubwo bimeze gutyo Imana iduhagararaho umurage inama iterana niyo mpamvu muri ibyo ari ngo nyura mu misozi kanyura no mu mataba ariko hose niko handusha umutima ariko asoza ngo nsaba Uwiteka kugira ngo mfashe ndashimira Imana ko izi ko turi mu isi izi abajanwa izi n'abagiye izi ko tugerageza uko dushoboka iyi Imana igiye gutabara umukirano umura aho utuye Imana irahazi ntabwo guturana na ntuza bizatuma kurimbuka ko ntabwo bizatuma urimbuka aho baburiye niho tuzabonera umugisha aho baguye twebwe tuzahacika kuko dufite amakuru kankubwira kandi niyo igiye gukubita umunyabyaha icyaremwe cyose gihindura inkoni baza ariko barahebye ubwo se ejo bundi muri Egiputa byagenze icyago cya gatatu yakoko wacaniwe n'Imana Aroni namwenyegere mufata inkoni muzikubite hasi ko twatewe mu rugo rw'Imana ngo dukubite inkoni hasi ngo bagikubita inkoni hasi mu bikari byayo igihugu cyose kibamo umukungu kagasura dufite ni Yesu umukungu uhita uhinduka ibyishimo dufite ni Yesu bibaza ariko barahebye Umunyegiputa wambaye kositimu yaje kubona akabona ngihindira kurekeraho Farawo nawe kandi ari umwana Naomi yaba yabaye inama ati ejo hazaba so abaririza amakuru ati iwacu ndahazi abo muri Egiputa bati boss nawe zikugezeho ndashaka reka barati mwihangane gato narivuze ngo umuganda ngaruka kwese menya amakuru akabayitoraguye mu sogiza wagira umugisha Abanyegiputa bati wamuniga nawe zamuhanga ko abantu bihanganiye inzara y'Ibetelehemu ariko umva icyiza cyo kuba uri mu murage Umwisiraheli n'uwambaye bodaboda imbaraga zaramwitegereza giti uwe ni umukozi w'Imana gusa sindababwira amakuru y'iwacu kuko nabamo wabukazi arabicaza oya Umwisiraheli nubwo yaba akodesheje inzu yari akodeshejemo imbaraga zazageraga ku muryango zitahaho hari ikimenyetso ikomereze wacu uwitwa Rupatiri ariko Umunyegiputa wambaye kositime y'igifungo kimwe Umunyegiputa wambaye timba imbaraga zikabwitiriwe n'umuturage wo muri Egiputa ikabisimbukiye mu myenda ye iyo igiye gukubita umunyabyaha icyaremwe cyose gihindura inkoni Naomi Farawo biramuyobeye ati niko mu Bisiraheli naho imbaraga zahageze abandi bati zahagera gute si bariringa Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera Farawo ngo bimuyobeye abaravuza tumva mumpamagarira abapfumu muzane n'abakonikoni cyane ko biganye na Mose ibi Mose akoze nabo babishobora ubundi abahanga bavuga ko Mose yize kwa Farawo mu ishuri ry'ubukonikoni mu yandi magambo iyi Imana igiye kuguhamagara inyura mu byo wize abantu batanyumvise iyi Imana igiye kuguhamagara inyura mu byo wize ntabwo Imana yakubashogora ahubwo inyura mu Imana ya mwayikomera amashi yo kabyara nibamara gukomera bakore tuzabaho abakonikoni kandi
bazasuzugura kuko ibyaha biganye na Mose ababiryamamo ababigotomera twebwe dufite amakuru ko abantu birinze ibyaha tuzabaho neza. kuba wariganye n'abantu ntibivuze ko imigisha ingana. igumire mumu arangije aramubwira ngo njye mfite amakuru yewe igihe gito namaranye n'umuhungu wawe umurege utuma ubaho abavuze kuzapfura muto bagihari. imana yawe nizaba imana yanjye, mana itareba kavukire, mana ititaho ko twavutse. nushaka kuba waravukiye mu kiraro, nushaka kuba waravutse mama ari muri kabari, icyo uzaba cyo kiraruta ahubwo. aramubwira ngo imana yawe itareba kuboko, iyo ngiyo nizaba imana yanjye. ntagira ikizananukanya nawe atari urupfu, Uwiteka azabibona ndetse bikabira imana. mwakomera imana yacu amashyi, idutabara ba Farawo bagihari, idukomereza amaboko ba Farawo bari bazi ko birangiye, idusubiza agaciro Farawo akibireba, abibutse ko imana idusubiza agaciro. mutere haleluya. rero kandi tuzakenera umugabo. Yesu aramubwira ngo iyo nkurikiye irusha agaciro abagabo, nitanga abagabo ariko abagabo ntibazana imana. hajya ubu turataha sangahe abagabo? haleluya. kanumva hano haruguru ngo turataha sangahe? imana abagabo ariko abagabo ntibazana imana. imana itanga Marinette, abagore ariko haleluya. nta mugore wakuzanira imana. imana irambwiye ngo wari ugiye kurira amarira mu kwezi kwa 12, aya marira agasimburana n'andi. wari kuzagera mu kwezi kwa 3 umeze nk'umuntu warwaye toroma kubera ibyago bitatu byari byikurikiranije, ariko imana irambwiye ngo kubera ko waje mu iri teraniro ibyo byose bikuyeho, irambwiye ngo ikurinze gukorwa n'isoni. uzamubwire ngo iyo nakurikiye nishoboye, n'ubundi nje sishoboye, kurika imana ishoboye. Satani nakubwira ngo urabona utagiye kumwara, uzamubwire ngo n'ubundi navutse utabigizemo uruhare. nakubwira ngo i Kigali ntuzahashobora, uzamubwire ngo no mu cyaro ntasimiye yawe na tapura yawe nabo. nakubwira ngo dore ufite umwambaro umwe, uzamubwire ngo navuye mu nda ya mama, nambaye ubusa, zasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. turataha kure ko niko Yobu yasubije inshuti ze, baramubwiye bati Yobu urarangiye, abana bashize, umugore akuvuyeho. ubwo se uri kubona ubuzima butarangiye? arabwira ngo hoya hoya haracyari ibyiringiro, nubwo igiti cyatemwa kirongera. murage ndabakuvurura iyo cyatemwe nditole size kitaranduwe, abatari mu murage baramushoreye, gipfa kuba cyatemwe gusa. imana igumugisha imana nkuko wafashaga ba sogokuruza. mana ishimwe baramushoreye, ndashimira imana idutabara badushoreye, ndashimira imana ikuraho igisuzuguriro, ndashimira imana itumara umubabaro. ntabwo bituma kidashibuka. baramusubiza nubwo mu cyaro bagishiraho isuka bagiye guharura isuka, bari barazishonjesheje iminsi 7 ngo zari zimaze batarya bakacicaraho bibeshe bagize ngo n'intebe. iyo kitaranduwe ko rero muri kumwe mu kiganza umumbwire ngo hirya y'ubuzima twe dufite ubundi buzima. niwe nishemo yambereye ubuhungiro, nababwiye kiriya giti acankuraho papa wa Esteri yitiriye Esteri, babwira ko cyagiraga umuzi. iki giti shaka ingoma ya Esteri, shaka ingoma ya Esteri. igihe cyose umuyaga wahuha, umwami n'igitare gikomeye yambereye ubuhungiro, ariko kubera ko gifite aho baramushorera ngo bamugezeho yerwa bati Daniel ntabwo wakwisubiraho ukaza kurebekera ingoma. Daniel ati yo namenye. haleluya haleluya. ishira umuntu nabwiye Yohana ngo nzahuba kwari intebe y'ubwami bwa Satani. bati Daniel ntabwo wasaba n'imbabazi. Daniel atahubwo musunike vuba, turindira munshire mu rwobo vuba. iyo nakoreye ifite amaboko aruta yanyu, katureba tugatumbirana nabwo ariko ntibugire ico. iyo twakoreye baratujugunya ikadusama, iyo twakoreye
mu murage twemeye Daniyeli baramushorera ngo bamugeze ku rwobo bati 1 2 3 ngo bamutema urwobo basanga intare imwe yajyamye abe materiti humura ntabwo urakubita ibirenge hasi Daniyeli ati na kera birengeraga Imana bari mu mahoro intare ya kabiri iti nanjye ndaba umusego Daniyeli ati ku birenge byawe niho natabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye haleluya umucuranzi hanyuma rero wabonye yuko amara ku birenge byawe ingumba zirabyara ku birenge byawe abakene barambara ku birenge byawe twahaboneye amahoro amarira tuzana ntabwo ariyo dutahana shira ingoma twumve ku birenge byawe niho natabariwe marira nazanye ntabwo ariyo natahanye ihusisha ingoma numve mukome amashyi numve udategereje amashyi haleluya Imana itanga abantu turacyari mutere haleluya ntanze promosiyo agatambara yakubise muzikuno kavuga oya ongera utere haleluya Daniyeli hahirwa twe tugifite mu mutima inzira Daniyeli agiye kumbambinda abageze Siyoni sibo bahirwa ahubwo hahirwa twe ngewe ndabakumburori inzira zijya nta kibazo guhindura ubuki buri wese yifuza kubigata amena ngo bagere Betelehemu abantu bati mbe nawo mata amazina yarahindutse mureke mbabwire ikintu cyiza cyo kuba mu murage Daniyeli arasinzira amayere paraza umwami Dariyo iyo kimaze iminsi gishengura umutima ariko kandi kigaragaza utagize mu ruhare kirangira ukiriye kubera iki kubera ko bagambaniye umuntu uri mu murage urashaka gukomera icyo nakundiye urashaka kunyura bavuze ngo ntuzanyura urashaka gutera intambwe abandi batabishaka gahunda ni ukuguma mu murage muvuge ngo amena iyo uri mu murage ushisha batabishaka iyo uri mu murage urabyara ukongera ukabyara iyo uri mu murage Imana irakonsa ikakongereza iyo uri mu murage Imana irakubakiraga ikanubakira n'abagukomokaho abari mu murage haleluya hanyisize na ribi haravuga ngo kubera ko nzi icyo nshaka umwami Dariyo ngo yabuze ibitotsi aca bugufi ngo ahita ajya guhumba avuye bacuranga ati muri gusakuza niko bimeze uru rugendo bamufubika ati mbeho yanze muri byararinde ngo bakundwe Imana twamugambaniye iyo uri mu murage inzoka iyo uri mu murage Yesu yatanze iyo uri mu murage ugira ubwenge ugeraho bavuze kutazagera kandi musabe nk'inuma zitagira amahoro usuzugura ibyago ugashyikira ibyiza iragenda ikihisha yarangiza ikamara iminsi 7 itarya ikiyima ibyo kurya kavuga ngo kubera ko nshaje ngomba gushaka ubundi buryo kugira ngo isi n'abayo batamfatanya n'umusaza ikagenda ikiyima ibyo kurya muri iyo minsi 7 iragenda igashaka ibiti bibiri bifunganye biri ikagenda ikabiguramo ahantu hafunganye iyagushize mu murage kubabara kubera irashaka gusohoka
mugabo ukundwa yasize ikibiri gishaje ifite undi mubiri. abantu batuzi ko ari muzima amahwa akayijomba ikavuga ati nubwo amahwa ari kunjo ndabizi ko ndi gusiga iki kibiri gituma nsaza, gituma nasambana, gituma nakweskoroka, reka ngisige. Ikiyemeza ikihanganira amakuba kuko izikisha. Daniel ati nabonetse mu maso y'Imana yinyuze muri ibyo biti nta cyaha kandi nawe ntacyo nagukoreye. Daniel ati nyemerera uve mu rwobo. Daniel ati reka manza ndirimba akaririmbo kamwe. bivuze neza haba ati iby'Imana ikora biradutangaza nta n'uwabimenya uko biri, ni kubw'iturizwa n'ibyago biriho kandi ari ibyo mu gihe cyane cyane ahantu hari ukazamuka intebe zitireka tukuzamura. Iyo uri mu murage gusaza birarangira ikongera kikamusore. Uko niko umukristo ujya mu ijuru ngo agere hejuru umwami amwitegereza asanga nta n'urwara gusazishwa n'ibyari byo byose. umva ukuntu umwami yavuze asize iwabo heze arajyaca bugufi arahumba muri uko abana n'abagore babo witwa Bowazi ngo niwe wari ufite umurima munini aho ngaho, kandi Bowazi birasobanura ngo muri we hari imbaraga, hanyuma ngo yagiraga abakozi benshi, hanyuma rusabira abakozi mu kirere bataragera hasi kandi uri mu murage yararanye nazo. uwo muri kumwe mumbwire ngo umubare w'ibanga ari kuguma mu murage. ndagira ngo nguhanurire nkubwire ko aho Satani yarazi kugiye gukorerwa n'isoni aho n'Imana ishize ubutabazi utabawe bose babireba, ababonye utangira uhumba batungwa no kubona ubaye nyir'umurima. ngo yaravuze uyu murima duhumba muri mwaka. Haleluya. Bitangira babona nta rugenzo, bikarangira babona tuja tukiya gupfukamira ibishushanyo, bitangira babona twambara bodaboda, bikarangira babona twambaye shinga. iby'Imana ubundi bitangira ubona nta shusho ariko birangira ishusho igaragara. iby'Imana bitangira ubona bidakomeye ariko birangira biko. baramubwira bati bareka tukubwize ukuri, dushingiye ko Imana yacu ari Imana ifuha. Haleluya. Dushingiye ko Imana yacu ari Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera. Dushingiye ko Imana yacu ari Imana irera imfubyi zigakura. Dushingiye ko Imana yacu ari Imana ishigikira umuntu. Dushingiye ko Imana yacu ari Imana ikiza umuntu ibisazi. Dushingiye ko iguha kuba baravuze ko utazabaho. Dushingiye ko aho tugeze ari ukuberayo. Dushingiye ko imyaka tumaze ariyo yabigizemo uruhari. Ntidushobora gupfukamira iki kigirwamana cyawe. Basaduraka aho kubona abakozi yanga ngo abona umuntu uri guhumba. Nebukadinezari ati niko Saduraka munarahangana. ntabwo ubutayu bukuraho icyo Imana yavuze. ubutayu ni inzira itugeza mu by'Imana. gutinda mu butayu ntibivuze ko tutazagera i Kanani. ntabwo ubutayu bukuraho Kanani, ahubwo Kanani yo yibagiza ubutayu. vuga ngo amen. hanyuma mureke mbabwire cyane kukiturizwa ibyago biriho kandi hari nubwo yadukiza barokorewe. tukivuga gutyo abagabo ni kukiturizwa ibyago biriho niba hari umuntu Imana ikunda ni umuntu wivuganiza mu byaha. Yesu aravuze ati ndagiye ngiye gutabara aba bagabo. aho kubona abakozi yanezererwa banyeganyije amaboko ya Nebukadinezari, reka manuke mbatabara. Yesu aramanuka buhoro. kandi igihe cyo kuza kwe ntabwo cyari cyakagera, kuko Yesu agaragara mu isezerano risha, mu isezerano rya kera agaragara nka marayika w'umwami Imana. hanyuma iyo usomye kwizi nkuru z'Abasaduraka Bibiliya ivuga ngo marayika w'umwami Imana arazaza mu muriro. hanyuma rero Yesu yaraje anyura kuri Basaduraka bari kuburana na Nebukadinezari, bari kubwira Nebukadinezari bati nubwo Imana itadukiza
yigeze ntabwo dutabara wabona umwanya wo kurwana n'ubutayu bwije twarayibonye tugiye kuburara twarayibonye 94 twarayibonye mu 2000 turayibona turi kubyara abana ba mbere ngo bavuge neza Yesu aruru karangije abanyura hati ni muhumuro abantu bakwiye data ndanezerwa mbanje mu muriro buriye insinzi ryo hari uko mu muriro induru ari uvugije n'umuriro ati bari abagiye kuza bari mu murage muhinduka umuzika ntimwongere guhinduka umuriro niyo nsinzi ryo mu magambo yanejeje Dawidi na magambo Sawuli yaravuze ngo ibyaremwe byose birayumvira ni naco kizatuma Imana ikomeza ubwami aho umuriro wehinduka sente aho ari ubuhanuzi buryoha nubwo duhanuriwe n'abandi abwira umurati weho hinduka bafure muraguti nanjye ndabyemeye abwira umurati muhinduke na kitari muraguti nta kibazo basaduraka babwirane bukazacuruza ntakiriho agomba guhigamira ugacu Nebukadinezari ngo aravuga ati munshakira abasore batatu bafite imbaraga banjugunyire basaduraka mushake n'imigozi mubabohe ngo bafate imigozi barababo bashaka n'abagabo batatu ngo bafite imbaraga bamaze kubaboha barangakireka tubare 1 2 3 barabara bati 1 2 3 ngo barekurire mu muriro umuriro usimbuka bari ugahekawe ngiyewe ndabyemeye nzagaruka usingira babajugunye umbi cya kabiri umuriro uca ingoyi ziziritse amaboko y'abakozi b'Imana bari mu muriro ku mwana w'umuntu umuriro uca basaduraka ngo bagere mu muriro wasuye umwana wa Yairo eregamani imigambi yawe ku mwana w'umuntu ibihe byose bihora biza wabahoye Pawulo na Sila wabonye agahinda ka Yabesi wasuye umwana wa Yairo wasuye umwana wa Yairo wafasha babajugunye abo bajugunye baragiye ngo ahengereza abona aho bari kubyina bati uzi kurinda Mana mu bihe bibi shyiramo gitari mukoma amashi baransobanuriye siweho wisobanuriye baransobanuriye buryo ki wasize sona Nebukadinezari ati ko ndi kubona kitari na za bafure ndabona basaduraka bari guteza umuriro wahindutse igisirimba haleluya haleluya Nebukadinezari ati niko ukaza mu bwoko utazi ngo ahengereze aho tujya nk'abagabo bane ati ndi kureba disi baturi kureba iki ati ndi kubona mu bane aho tujya kandi wa kane ishusho irasa n'iy'umwana aho tujya Nebukadinezari ati niko sadura uri kubacurangira nini ibi biganza ntibizaburemwa amafaranga ntabwo uzicwa n'impyiko bonye marayika avoma amaraso mu mpyiko rambwira ngo ntabwo azatunga impyiko itarize Mana yanze kwagutwarira impyiko biganza bya Mana yongeye kwiha umugisha izina ryawe ryongeye kumenyekana bagutesha agaciro baramwaye bakikubisa imbere kuko Imana ivuze Imana yahaye umugisha nari mvuze ngo aho tujya hararuta aho twavuye Nebukadinezari mwanyemerera uyu munsi ibirenge biragororotse kandi aha tugeze tuzagera n'ahandi ahubwo ni ingoma na za gitari batumva tutera kandi Imana ni isoko idakama ahinduka kandi isoko ituzura aha tugeze tuzagera n'ahandi haleluya haleluya ntabwo iby'Imana bigarukira ku mamodoka gusa hirya
turishingira bakiriho, turya igaburo baravuze ngo ntituzarire. Haleluya. Imana yacu ikorera kandi igihe cyo kurya n'ikigero. Ntabwo uricarana n'abakozi, uraza dusangire. Ongera utere haleluya. Bueno, tera gatambuze hano. Haleluya. Mumuhakanyeze hano. Shiramwe imbaraga. Ari naho yamubwiye ngo ntuzasubire guhumba mu yindi mirima. Aha ngaha Imana irambwiye ngo ninkubwire. Rusi ngo arayora asangira na Bowazi. Wari waragambaniwe. Watashe yahuraga n'abantu nabonaga gusarura. Bagusanza ahantu. Ari umuntu mwari mufitenye gahunda. Aha turi mu iteraniro rinini sinda. Hahirwa wakwakiriye. Niko nyirabukwe yamubwiye. So trade nas. Zarangiye Rusi. Aho kuba aho guhumba gataha. Ahubwo bibibye. Bona barateruye bazanye hafi cyangwa se hafi y'urugo uri guhumba kugira ngo witirirwe ko wishwe nabo mu rugo. Kandi ni byacu. Hanyuma ni byacu umurage Imana yaduhaye. Utangira kugarura ubwenge. Bowazi bona mareka araje guhagaza imbere arakubwira ngo kuba waje hano Edidrene ta Imana igukuye mu byago uyu munsi kwinjije mu byiza. Ufata icembezo burya Goliyati akomoka kuri Oruba. Iyo uhisemo nabi ubyara umwanzi w'abantu, ubyara umwanzi w'Abayisiraheli. Ariko turashimira Imana yashigikiye Rusi wahisemo neza akabyara Dawidi. Kandi kuri Dawidi muraho neza, naho hakomotse muracyafashwa. Nebukadinezari ati Sadura na Meshaki na Abedenego mwanyemerera bati wemeye ko Imana ari Imana. Nebukadinezari ati nuzayivuga nabi azayivuga nabi. Tubwire Imana ngo dushoboze guhitamo neza. Mwihangane musohoke dushoboze guhitamo neza. Aho abandi bari kugotomera ibyaha twebwe duhitemo gukiranuka. Abandi bari gucuruza imibiri yabo twebwe turacuruza ijambo ry'Imana. Haleluya. Abandi bari kujya hanze bagatera Imana kwicuza twebwe tuzurira indege tugiye kuvuga Imana neza. Haleluya. bahita barimba ngo Mana urubwisho Mana urakomeye sinza kumvaho mwami wanyura hemuje uratangaje kuruta uko umwanzi yari yarabuse. Genda wihagaze igishidikanya Mana yankijije wanejeje umutima wanjye nemamwe byiringiro. Ntabwo wigeze utubaza imyaka, ntiwigeze utubaza akarere, umaze kuduhamagara twasanze ari wowe mubyeyi uhekanye nemamwe byiringiro. Cyiyumva ko zifite ababyeyi ndabizi ukabibagiza umubabaro utoragura umuntu utitaye ku bamuje umuntu agaciro utitaye ku bakabwambeze kandi ningera kuri Yorodani ndabizi neza uri Imana ishoboye byose, uri Imana ishoboye byose, uri Imana ikiza umuntu karande, uri Imana yica karande, uri Imana itera umuntu ukamutereka mu mugisha kandi ningera kuri Yorodani tugushima iteraniro ryiza n'umugisha. Imana irambwiye ngo nimwumve ntabwo muzaruhira ubusa. Yemwe abumvishira ijambo, yemwe abumvishira ijambo bagihumeka we Imana ibahuje n'umugisha urambye. Imana ikurinda guseba
bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha ngo bagere imbere ya muzasuzugura isi barinze kuyoborwa nayo ahubwo mwebwe muzayiyobora bahaye imbaraga za none n'iz'ejo hazaza rwanya intambara mudashoboye ndabatwikiriye isi izabashaki babure bahereye umugisha abandi baburiye barokoye akaga kaje rwanya intambara nongeye umubare mwinshi w'abakizwa buri wese atega ibiganza muhuje n'ibyakugirira umumaro yewe kiri ibyakugirira umumaro imana ihesheje agaciro umuntu wandikiye imana yavuze ngo umuriro yarusoma umuhaye igisubizo umuntu ufite icyifuzo cya perime imana irayimuhaye uyu muntu watse viza ntasubizwe ntiyakira igisubizo imana itanze umugisha urambye kandi bahaye imbaraga zituma musuzugura ibyaha hari ingorane ku bantu bavuye mu murage imana yubatse ingo zari zisenyutse imana irambye ngo buri wese wateranye iyo uvuye mu murage imwibarujeho iyo uvuye mu murage urayukura ibibarusheho Bibiri ivuga ko ibibarusheho abantu bakora ibyaha ari iravuze ngo ikiranye n'ama masezerano iyo uvuye mu murage urayukura uwitwa Yuda yavuye mu murage bituma apfa yiyahuye Yesu ari kubaha iri sezerano Yuda yari ahari ariko yikura mu ndagushimiye ko izi pasiporo hatewemo kashe naringize ngo ndagushimiye ko uyu muntu wari ufite randevu yo kwa muganga umwana w'ikirara yikuye mu murage aragenda asangira n'ingurube ndagushimiye ko pasiporo imana iziteyemo weho wagize amahirwe wabyutse biremera ibyaguhize byari hari imana irakuye mureke tubwire Yesu ngo dushaka kuguma mu murage iravuze ngo kuko mwatinze imbere yawe amagambo yanjye akaguma muri mwe musabe icyo mushaka uyu muntu wataye ibyangombwa arabibonye uyu muntu wari ufite icyifuzo cyo guhura n'umuntu uri muri murage yambara nabi imana irabikoze uyu muntu ufite ubutumire bwo muri Amerika imana irabikoze imana ihaye abana bacu ubwenge imana yubatse ubuzima bwacu ihojeje amarira abantu bari bari kurira abantu banzwe n'imiryango abantu bavuzwe n'abo bagiriye neza imana avuze ngo mwakire icyomoro kiruta igikomere mwakomeretse turagushimiye ko twahombye ari naho habaye hacu tugukomeye mu mashyi tukuvugisha umuntu tuzakubona n'iteka ryose ubyara baravuze ko utazabyara abana bawe babaho ariko iyo uvuye mu murage uzana ingorane mu muryango iyo uvuye mu murage ibyago birinjira iyo uvuye mu murage abakubahaga bose baragusuzugura naringize ngo duhendahende imana dushingiye aho yadukuye dushingiye elabota izine ku byiza imana yakoze igatanga Yesu tuyibwire ngo gahunda ni ukuguma mu murage mwakire neza ijambo ry'Imana turacyari hano hamwe n'ijambo ry'Imana ryiza tumaze kumva ndashaka gusengera abantu bafashe icyemezo uyu muntu yanywaga inzoga uyu muntu yasambanaga uyu muntu yari afite ibyaha gontisele dayigorosi byamusigingije byamwambuye agaciro wabayeho zenodintayidezi uri imbata ya satani ariko wumvisha ijambo riryoshye rivuga kuba mu murage ngiye gusengera umuntu ucitse ingoyi ya satani akavuga ngo mfashe icyemezo cyo kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza uyu muntu ntiyari yabatizwa uyu muntu yari yarabatijwe asubira inyuma uyu muntu iminsi yaramukuruye asubira mu byaha ugize amahirwe uri mwiri teraniro zamura ikiganza ngo ufashe gusenga shaka gusengera abantu bakuru bazi ibyo bagiye gukora wanywaga inzoga ufashe icyemezo bavuze ngo sinzongera kuzinywa wasambanaga uravuze ngo sinzongera gusambana urashaka kwakira Yesu ukabatizwa ngwino hano muze hano mwakomera Imana yacu amashyi na hano haruguru nta kibazo baguha inzira uze tugusengera iyo uri mu murage uraryama ugasinzira iyo uri mu murage ubona amahoro iyo uri mu murage urakora bikemera aho wasuzuguriwe uhabonera ijambo wari gupfa cyagihe bujya cyagiye muri kabari bari kugukubita icupa mu mutwe ugapfa cyagiye uri gukuramo inda yari kukwi
irakwica. Imana irakurengera, ngwino ngusengera. akemera guca bugufi, akemera ko utu twana dutoya ariko nta kibazo, tera intambwe. Abana batoya babe baretse, utwana dutoya tube turetse, mube mwihanganye nta kibazo. Ahubwo turashaka kugira ngo abantu bakuru bafashe icyemezo, bavuze ngo Yesu turakwakiriye. Mfite ubuhamya, nzagaruka kubabwira ukuntu nabyaye umwana wabanaga n'inyamaswa. Iyo uri mu murage barakuroga, Imana ikakurogora. Iyo uri mu murage uturana n'umwanzi. Iyo uri mu murage abana bawe bakiga kandi baravuze ko bataziga. Iyo uri mu murage uraryama ugasinzira. Iyo uri mu murage uranyugwa, umurage urakorosa. Klepa anaha disentegras. Urwatwaye abandi nawe rwari kugutwara. uzayigira uyikandagire ijana, uzayikandagiraho uyivuge ijana nayikandagiye kandi uzaba utari wafata akabanga. Mbaye ishati y'umutuku, raho neza, wanyemerera ukaza ukansuhuza se? Kuguhera abana amashuri, donc ibigo by'abana birahindutse. Ihangane, birakugoye, biragaragara ko bikugoye, ariko Imana irambwiye ngo ikurokoye impanuka. Mbonye rwose impanuka ikomeye, mbonye wari wicaye kuri moto kandi uri kumwe n'undi muntu. Mbona imodoka icitse feri, murayihunga, iranga ibasangaho muri, mbona ibanyuze hejuru. Imana irambwiye ngo ikurinze gupfa nk'umupagani, ukabura ubugingo kandi warumvise Imana ivuga. Imana irambwiye ngo ikurinze gupfa nk'umupagani, urafite amahirwe. Ibi bintu nkubwiye uzabona ikimenyetso cyabyo, kugira ngo umenye ko Imana ariyo yavugiye mu iri teraniro. Ikimenyetso cyabyo uzabibona, kandi wegera Imana uyibwire ngo Mana, nje ndi umunyantege nke ariko wowe uri umunyembaraga. Imana yambwiye ngo tugiye gusenga. Bakozi b'Imana mwanyemerera mukegera hano hino, mwanyemerera tugasengera aba bantu, mwanyemerera. Haleluya. Iyo uri mu murage usimbuka ibyago. Iyo uri mu murage, iyo uri mu murage usuzugura isi, ntabwo isi gusuzugura. Ukiranukiraho ibyaha biri, ukora ibyananiye abandi, iminsi urayisuzugura, ntabwo iminsi gusuzugura. Munyemerere pereze umushumba, bampere mikrofone. Umushumba niwe ugiye gusenga Imana ndetse n'izindi nama yatanga, ariko naringize ngo aba bantu begere hano hino, hanyuma tubazenguruke, tubasengere tubahagazemo hagati. Bo bahagaze hagati, twebwe tubazenguruke. Nyakubahwa mushumba, umwanya ni uwanyu. Uribuka ko Karuvari yateraniragamo hano. Ela kandi cyiza natwe turenda kuzavana tukajya iwacu. Ukezwa rwose. Umuntu abigizemo uruhare ntitwamusengera twazana. Ninde wumva yaza? Ahubwo no gufata intego. Ukagira intego. Wino wumva bishaka. Y'ubuzima bwawe. Hejo hazaza utazi ariko Imana ikabibizi. Fatera icyemezo uyu munsi wa none. Uhindutse rwose. Ubutazasubira inyuma. Ubwo tuzaba tujyayo. Ibicantege birahari. Reka tugere mu itafari. Ariko n'imbaraga rahari. Haguruka itafari ryawe. Haguruka rero wifatire wo mwanzuro bwawe. Wewe hagurukiye naho guhagurukije ku ngufu, ahubwo wowe hagurukiye. Ubwo bazajya basenga nanjye ibuye ryanjye. Ubwo bazajya bavuga ngo Nyagasani Imana yacu. Haleluya. Wowe ureba ukitegereza. Ukareba aho umwana w'umuntu ataba. Wowe ukitegereza ukareba. Ni wowe. Ibyo ko barabizi. Aho babishushanyiriza hose urahazi. Nibyo. Bakabivuga ureba. Kandi wumva. Iko bagenda babikora babibona. Ijisho rye ntawe ritareba. N'ugutwikoye kurumva. None bahagurutse aba bantu bahekwezwa. Nkuko bahagurutse babijambo y'imyanzuro. Utejejwe ntazareba umwami Imana. Kubera ko bifatiye umwanzuro wabo. Kuba mu murage kugira ngo ijambo ryawe ribayobore. Ijambo ryawe batiye
ijambo ryawe ritabaza ribamurikire Nibyo. rimurike hacuze umwijima hose Haleluya. rimurikira bose mana kuko uri imana yireba ukareba ukitegereza Yesu. n'ijisho ryawe rirabitegereza Nibyo. ntabwo witiranya izina ry'undi Nibyo. buri wese izina rye Buri wese urizi umukureho kandi umusiro ibyo akora n'urubanza rw'icyaha. byose urabizi ndetse ntabwo bakora bimwe ariko byose niko byose bizi imana Yego. bagirira imbabazi Yego. ubareba n'amaso y'imbabazi Haleluya. uri umutunzi w'imbabazi Haleluya. bihanire kureka Haleluya. uhereye none mana bezwe n'amaraso yawe reka bezwe kuko utejejwe atazakubona Yego. kandi bafashe imyanzuro myiza yo kugira ngo bezwe reka rero bezwe kuko bifatiye imyanzuro mana yacu ngo bashyigikire mwambike imbaraga mu izina ry'Isa rya Yesu Umukiza wacu amen. hariho kode hari kode y'amaturo hariho kode y'inyubako wabashyiriraho kode y'inyubako abashobora kubikora bakoresheje kode. Yesu ashimwe. Amen. Turagira ngo aba bose bamaze kwihana madamu wanjye yegere hino dufatanye n'abadiyakoni baha begere hariya tubahereze impano ya Bibiliya. iriya bashobora kuyikoresha nimero nta kibazo abantu bose bahabwa umugisha reka mbabwire Ijambo ry'Imana ryo kubafasha ni ukuri pe rikomeze ribayobore. numvaga nanjye nakavuze ati urira indege ujye kuryama ubanza uruhukeho ariko Imana ibikore ni mubwifurize pasiteri umugisha nanjye njye mbikora ariko se niba minyona kugura imodoka nanjye Imana impaye amafaranga nkavani muri iyi ndege ijya Dubai sumugisha akurikire bari bafite akajya ashima Imana nanjye izina ryanjye rikazamurwa ujye mushaka amazina yanyu amenyekana namwe aravuga bakoze ibikorwa byiza ukwiriye kuzaba muri abo bantu tukabeho ushaka ko bagukoreraho gusa ujye nawe uvuga ngo nanjye ndakora. Amen. Amen. Reka babahe kode icyo mutanga Imana ibakubira incuro ibihumbi icyo mutanze Imana ibakubira incuro ibihumbi icyo mutanze simvuze igihumbi ibihumbi irabishoboye kubikora irabishoboye icyo ukoze cyaba gito cyaba kinini ukubaka Imana ikubakire nawe ikubakire nawe ikubakire ndabivuze ndi umukozi w'Imana nawe ikubakire ntiwakubakira Imana inzu ngo nawe izakureke hanyuma aba bantu bari kwakira impano iyo bikoze ukabikora neza ukabikora ubikunze ukabikora ubyishimiye Imana urayubakira ikakubakira ntucikanwe. Duhaye n'abadukurikira online hano hari amakamera menshi reka dushime ko abantu bashobora gutwara ubutumwa bukagera kure ni byiza ariko n'abandi mujye muharanira ko igikorwa cy'Imana kiba cyiza. Nushaka ushyire mu giseke shyira mu giseke nta kibazo zana ushyire mu giseke ni igihumbi ni bibiri byawe ni bitanu byawe ni 10 ryawe ni 20 yawe se ni 50 yawe zana mu giseke. Tugiye gusengera abarwayi yarangije kubwiriza wagize amahirwe uza mw'iri teraniro kandi rwose Imana yanzanye kugira ngo nze kugusengera wumva ijambo ryayo rivuga kuguma mu murage. N'iri teraniro mbonyemwe umuntu ufite ikibazo cyo kuribwa mu mabere ubwo abo bantu baraje barahaguruka ko ngiye kubasengera hamwe. Mbonye umuntu ufite ikibazo mu mabere amabere ye yumva harimo ububyimba ndetse akaribwa no mu moko. Uwo muntu ni ibimenyetso bya kanseri ariko Imana irambwiye ngo kubera ko yaje mw'iri teraniro iramukijije kandi koko Imana iramukijije. Mw'iri teraniro dufitemo abantu batarabyara mw'iri teraniro dufitemo abantu batarabyara wagize amahirwe waje mw'iri teraniro haguruka nkwatureho kubyara haguruka Imana yambaye kubyara umwana ubana n'inyamaswa nawe ukuremere utwite Pass and I hold I lost. Hanyuma nabonye umuntu ufite ikibazo cyo gukandagira akababara mu maguru urakandagira amaguru yawe ukumva wagira ngo harimo imisumari. Nabonye umuntu uribwa n'umutwe uteye ubwoba akenshi urota inzoka iri kukwirukaho ugiye gusara. Nabonye hari umuntu mw'iri teraniro uribwa mu nda yo hasi. Nabonye umuntu ubyimba inda bitewe n'ibyo kurya yariye. Mbonye umuntu ufite ikibazo cyo kuziba amatwi. Mbonye hari umuntu wabyutse asanga iwe imbere y'umuryango hacukuye icobo. Mbonye hari umuntu wabonye inyamaswa iri kumurira mwisha. Uyu muntu ufite
ikibazo cyo kubabara mu mugongo, wumvisha amagufa y'umugongo ameze nk'aho abisikanye, uyu muntu ufite ikibazo sevo, wabuze umuntu, ntabwo wamushinguye, nta n'amakuru ufite, ariko uyu munsi Imana iraguha amakuru. Zenode paigre, ufite abana barakunaniye, baragenda, ntabwo uzi iyo baba, abana babiri bakurikirana warababuze. Imana irambwiye ngo humura, hamwe no gupfuka mu gasenga uzazana uje gushima uvuga ko Imana yabikoze. Yesu mu mihango idakama, inyama zo mu nda za mu mihango idakama. Uyu muntu afite ikibazo cyo kuja mu mihango idakama, wagiye muri Onapo uvuyemo, wagize ikibazo cyo kuva wibwira ko wagitewe na Onapo, ariko ngewe Imana imbwiye ko ari ibintu warenze mu muryango w'iwawe. abana benshi harimo umugabo ufite ikibazo cyo mwibanga, hari umugabo ufite ikibazo cyo mwibanga, n'uyu munsi wa none arya ibinini, ariko ubwo burwayi bwanze gukira. Ariko Imana yo hejuru ifite ubutabazi buruta bw'abaganga. Hanyuma tugiye gusenga Imana, abantu barwaye amaso Imana irayabakijije, umuntu ufite ikibazo cyo kubabara mu gatuza Imana iramukije. Mwiri teraniro hari umuntu kwa muganga babwiye ko afite ibibyimba mu nda, Imana irambwiye ngo kubera ko wemeye kuza mwiri teraniro, ibyo bibyimba Imana irabimenye. Imana yishuye amadeni, mbonye hari abacu Imana ikuye muri gereza, mbonye hari ikintu gikomeye Imana ikoze, mbonye abamarayika bari gufotora aha hantu, mbonye marayika azanye amafoto ahereza buri wese. Imana irambwiye ngo muno harimo umuntu urwara igicuri, Imana iramukije, ntabwo kizongera kubaho. Umwana we w'imfura afatwa n'ibintu agafurutwa akabyimbagirana, Imana irambwiye ngo ntabwo bizongera kubaho. Mbonye marayika ari gutanga imiti, mwakira imiti, abantu bapfukamye muzamura amaboko, muzamura amaboko. Mbonye hari umuntu ufite umwana urwaye, Imana iramukijije. Mbonye hari umuntu wakoze ikizamini inshuro ebyiri ari gutsindwa cya perime, Imana itanze perime. Ni imyuka mibi bakoherereje utazarenga aho uri, ariko Imana iguteje intambwe. Tugiye gusenga Imana, Imana ikuye abantu mu rungabangabo, uraryama ukabura ibitotsi, ntabwo usinzira, ubura amahoro, ibintu biza kukuniga nijoro, ariko uyu mwanya ntabwo birongera kubaho. Tugiye gusenga, tugiye gusenga. Uyu muntu ufite ikibazo cyo mu mara Imana iramukijije. Buri wese akora hababara, buri wese akora hababara, buri wese akora hababara, uribwa n'umutwe w'imbere, Imana iragukijije. Hydrene, iyo ufashwe n'umutwe ufatwa n'isereri ugashaka no kuruka, ariko hari ibintu Imana ikoze. Uri mu minsi yo kubona Imana ikakwiyereka ukayibona, ukayihamya. Uzahagarara hano ubwira aba bagore n'abagabo, ubabwire ngo wa munsi nabonye ukuboko kw'Imana. Haleluya, amen. Uyu ni madamu we, uri kubona ko benda gusa nawe, ntabwo ureba. Hari ukuntu abantu bagarana ukabona barasa, oya barakwiranye, baraberanye. dore uriya nawe nuwanjye, nda hano nawe nyira wanjye we, nda hano, ngwino hano we turasa, tubona ko neza, ngwino hano mbere yuko udufatanya gusenga. Nyira Pasika banze akwatore umugisha, afite akabebe k'amezi 2 madamu, amazi iminsi ayifuza umugisha. Hobera Nyira Pasika, hobera amavuta ye, hobera, muhobere rwose, muhobere. Ngaho reka gusengera kwatore umugisha, dufatanye gusenga. Cya bugufi rega, nubwo uri pasiteri, buri iyo dushaka umugisha duca bugufi. Mwatore umugisha w'Imana. Ledo beko shata palaza lekotalaza. Yesu mahoro yanjye, Yesu mbaraga zanjye we, urahari hagati muri twe mwana, urahari ibyiringiro bidakoze isoni, urakoze kuri mu ruhande rwacu. Tugiye gusengera ubwoko bwawe. Uyu ni wo munsi wo gutabarwa kwawe, uyu ni wo munsi wo kubona imirimo y'amaboko yawe mwana. Uyu ni wo munsi, uyu ni wo munsi, uyu ni wo munsi, uyu ni wo munsi, uyu ni wo munsi numva hari imbaraga z'igicu kigiye kwihinduriza, imvura ikagwa, umugisha w'Imana ukaba hagati muri twebwe. Yo Imana ibimbwiye, panura uko Imana imbwiye. Hanyuma ngiye gusengera aba bantu babura amahoro, mubona amahoro. Nakoresha amavuta. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Reka guhagarikishwa umutima n'umuturanyi. Imana yahagutujiza ikizahakurindira. Umuntu uri mw'iri teraniro witegura gushingira umwana, Imana izakora igitangaza.
wihangayikishwa n'ubwo bukwe Imana izakora igitangaza uravuga bikaba wategeka bigakomera abakobwa kugira ngo umwana agire imyaka byagenze ku Imana imiryango yose ufungukire hanyuma uyu murimo werekeraniro kugishwa neza igiye kubahuza n'icyo abavuze ukiza uzageraho ukora cyane ukavunika uhereye umunsi wawe bakubakire umugisha w'urubyaro umugisha wo kunezererwa uhure n'ikiganza cy'Imana bonye inyoko Imana iguhuze nayo horo y'Imana kuri wowe uzakorwa n'isoni tekereza bakwe n'Imana duhiriyeho abanzi babo Imana y'ibitsaro zigesha mu mahanga wote Tyson Imana yakomeze Imana yirukanye imvune tosoye kwandika igitabo yakwemereye ubugingo tuzakorwa n'isoni tuzamwara Imana irambwiye ngo aho abandi baguye uzasira Imana irambwiye ngo wakire umugisha nawe ubwira Imana amahirwe ibi tuzakorwa n'isoni gahunda ni ukubabwira iyo uri mu hanyuma munyemerere tugiye gusenga amateka Imana iguhaye amahoro Imana iguhaye uruhande rwawe tuzakorwa n'isoni tuzamwara Imana iravuze ngo akira umugisha umugisha urarambye umugisha mu butunzi umugisha mu rubyaro ibyo uzasomeza ikibazo zirakubiza baravuze ko ari kugenda ari gukorana ariko habashimaniye wowe wajyana akaburisho uhereye umwanya Imana ivuze ngo ibintu bikagenda uyu munsi uzinjire ntongere kubyumva weho wumva abantu bari kubyinira hanze uyu munsi ntongere kubyaro wagiye mu murima ukarusara umeze nk'uwavunika Imana yakomera ibintu bari baguteruye izere dusenge muzamura amaboko uri Imana yo kwizerwa waduhaye ibihe byiza twagira ibihe byiza mu nzu yawe kandi haboneka abarwayi kandi wamara gukiza indwara z'imitima ugakiza n'iz'umubiri uyu muntu ufite ikibazo cyo kuziba mu matwi wumva ibintu biri kugenda mu matwi nk'amazi abagiye kumva arazibye umukize Kristo kandi abantu barwaye umutwe buri wese tukagira tumukize muri Isirayiro uri Kigali uranzana bifuza ko abantu bose bamboneraho umugisha nimwumva uko Imana ivuzwe Uwiteka arakugose impande aravuze ngo tuzakorwa ivuga bikaba yategeka bigakomera avuze ngo buri wese bizakorwa n'isoni ntabwo uzamwara Imana iravuze ngo ibitero byose by'umwanzi bitaye agaciro akira kwinjira muri gakondo yawe kandi akira uburinzi bw'Imana uzaramaho uzakenyutse Imana ivuze ngo ibyo bavuze bitanga agaciro wowe utarabyara Imana iguhaye kubyara Imana itanze umugisha itanze amahoro mu ngo yongeye umubare mwinshi w'abakizwa izabageza umubare w'abarimbuka Imana iravuze ngo buri wese waje iramukijije dore Imana igukuyeho uburwayi bw'amayobera kandi Imana yakurwaniriye dore Imana igaruye amahirwe mu biganza byawe buri wese ntiyakire kubaho Imana iravuze ngo itanze amahoro mu ngo zanyu Imana yubatse ingo zari zisenyutse uyu muntu wari waragambiriye kwiyahura Imana iramugaruye kandi imuhaye ubugingo Mana tugukomeye mu mashi urakoze kuko ukishije abantu bawe urakoze kuko iyi mitsi ihaye gutembera neza tugukomeye mu mashi twongeye kugukomera mu mashi ntabwo uzabura imbunda aba bagore bahari ntuzabura imbunda abagore bahari ntuzabura amashi abagabo bahari abagabo bagukomera amashi abagabo bagukomera amashi abacuranzi bagucurangire abacuranzi bagucurangire abacuranzi bagucurangire urakabyara uragaheka ntituzakuvaho none n'iteka ryose amen munyemerere abantu bavuye muri korali bazamura amaboko Imana zirakugose turagushimiye abantu baririmbaga tugukomeye mu mashi tukuvugirije impundu urakabyara abantu bari abaririmbyi babivuyemo nibegere hino basengere amen
hanyuma mufate icyemezo kuko imana irambwiye ngo buri wese asubire mu murimo we kuko imana ije guhemba ikurikije aho igusanze. Mana turagushimiye aba bantu bari baravuye mu murimo ariko bawugarutsemo, urakoze kuko ubambitse imbaraga, ubarinde ibyabaciye intege, aka kanya basubize mu mwanya wabo kugira ngo ubwo uje guhemba bakoze neza aba nabo bazahembwe. Senge abari mu iteraniro batwite kugira ngo uzabahe kubyara neza. Umuntu uri mu iteraniro utwite azamura ikiganza, umuntu uri mu iteraniro utwite azamura ikiganza. Mbonye hari urupfu rw'umuntu utwite, satani yaragiye kutwiba abagore batwite. Mana urakoze kuko aba bantu batwite uzabaha kubyara neza, kandi urakoze kuko wishyuye amadeni uko wanyishuriye ideni ariko wishura. Urakoze kuko hari abo ukuye mu bukode uko wanguye mu bukode ariko ububakuramo. Urakoze kuko wambise abantu uko wanyambise niko ubambise. Urakoze kuko uri Imana yumvise gusenga. Imana irambwiye ngo buri wese azamura ikiganza, umuntu wese wateranye Imana iravuze ngo ari mu murage. Urakoze Mana kuko uyu murage uzatuma dusuzugura iby'isi tugakomeza kurinda ibyo watuvuzeho, tukongeye amashyi kuko uri uwo gushimwa. Imana ibakoresha ibintu bigari. Admin vuga rwose, vuga. Marayika azanye inshinge isahani aragutera ahantu hose, mbona ari kudaha amaraso mabi, ayavoma yose mbona agutera andi maraso. Imana irambwira ngo nkubwire ko ikubereye ubugingo, kuko satani yari yaragambiriye ko wazasaza ukaba pararesi. Imana ivuraguye ku kagare n'izindi ndwara zose zatuma umusaza wambaye sonde. Imana ikurinde. Katwikomera amashyi menshi. Tugiye gusenga. Haleluya. Haraposke fight. Rama shande lezole. Ntabwo uhamagara abakomeye ahubwo ukomeza Komeza wahamagaye papa. Twamaze kumenya ko Yes kugukorera ari twe bifitiye inyungu, nitwe kuko turi guhinga mu kwacu, ni twebwe turi kubaka ubuzima burambye, urasubiza kuko dufite uhindura amakuru ibintu bigahinduka mwami ko abakwiringiye ubaha umugisha. ole basheta bako shenema Presidence aba bantu warabahamagaye, kandi uyu murimo hano mwami aha ahererwa byinshi batuyeho mwami ibibafasha kuba bakora uyu murimo. Bijya bimenyekana ko bagukorera kuko ikiganza gitanga gihora hejuru, ibiganza byabo bizahore hejuru. Uzabahe kurongeraho abandi baburiye, uzabahe kurokoka ibyago kandi ababiteze bahawe. Bubakwe nawe, bakomezwe nawe, icyo bakoze cyose kizababere cyiza. babone umugisha Umugisha wawe wasezeranyije abagukunda. Uyu ukuboko kwawe kw'imbaraga ukora ibitanga. Haleluya. Biganza bye bizahore byakira ubuntu bwawe mwami we, kandi ineza yawe uzabe kuba mukomokaho bose. Koloshedne agakiza kumwimerere, umukomoko wese azabona ubugingo. Urinze umuja wawe kurwara umutwe bikomeye, kandi umurinze imbeba. Wirukanye injyanye, wirukanye ibyakutandukanye, umuhaye umugisha urambye, kandi umugisha ni inkubiranye. Urakoze ko mbonye imvura y'umugisha igwa mu myaka yabo, mu mirima yawo. Urambwiye ngo ibiganza bitanga bihora hejuru. Sabiye umugisha umuntu wese turi kumwe mu iteraniro, bose batega ibiganza. Aba nibo bagiye kubakora urusengero, nibo bagiye gufasha imfubyi, nibo bagiye gufasha abakene. Buri wese uteze ibiganza arifuza ko wamuteza imbere bakazateza imbere abandi. Tugukomeye mu mashi kuko dutashe tunejejwe n'Imana, tuzakuvonone n'iteka ryose. Amen.